Ubwoko bw'amaraso ya B ni ubundi bwoko bugirwa n'abantu bake, kubera ko ari ubwa kabiri nyuma ya AB mu kugirwa n'abantu bake. Ko abantu batuye ku isi bafite ubwoko bw'amaraso bwa B bafite rhesus positive ari 8.5%, mu gihe abafite ubwoko bw'amaraso bwa B bafite rhesus negative bafite 1.5 by'abatuye isi. Ubu ni ubwoko bukunze kugirwa n'abantu bakize cyane, bavuga ko ari ubwoko bw'amaraso bw'abamiliyoneri. Umuntu ufite ubwoko bw'amaraso bwa B positive ashobora guha undi muntu ufite ubwoko bwa B positive cyangwa se AB positive. Ko kandi ari umurwayi, aramutse arwaye afite B positive, ashobora guhabwa n'ufite B positive ndetse na O positive. Reka twumve bimwe mu biranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa B. B ni abantu bakunda gufasha. B ni umuntu wigirira icyizere. B ni umuntu uba wifitemo ubwenge burengeje ubw'abandi, azi kubana n'abantu bose kubera yuko asabana. B azi kwamamaza ikintu kabone n'ubwo kitaba ari cyiza ukagikunda. B ni umuntu ukunda ko bamushimira, kabone n'ubwo ibyo baba bamushimira ataba bikwiye bidahari. Ntabwo bakunda umuntu ubagenzura muri buri kantu kose bakoze, bakunda ibintu bitunguranye kandi bakunda umuntu badahorana. Ni abantu batigiramo umuhangayiko mwinshi cyane. Zimwe mu ngeso mbi zikunze gukorwa n'abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya B ni uko ba B ni abantu bakunda kurenga ku mabwiriza n'amategeko cyane ku bushake. Ba B bigiramo ibitotsi byinshi, ntabwo baha agaciro ibintu bifite agaciro kubera ko bakunze kwibagirwa vuba. Ni abantu bagaragaza agasuzuguro, kandi iyo bari ku kazi ntabwo bagaragaza ubwitange. Bagira ishyari, bahinduka vuba, kandi mu rukundo bakunze guhemukira abo bakundana, cyane abasore cyangwa se abagabo bafite ubwoko bw'amaraso bwa B bafite rhesus negative. Imwe mu myuga abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa B bakunze gukora harimo kuba abanyepolitike, kwerekana imyambaro, kwamamaza ndetse n'ubucuruzi. Ubwoko bw'amaraso ya B ari mu bwoko bw'amaraso akiza abantu benshi cyane kubera yuko afite platelets zikomeye. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya B ni abantu badakunze kurwaragurika kubera ko bakunze kuba bakomeye ku mubiri bigaragara, ndetse bafite n'ubuzima buzima bwo mu mutwe. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane bafite buno bwoko bw'amaraso ya B harimo umuhanga wa mbere wabayeho ku isi witwa Albert Einstein. Hari kandi n'umunyepolitike witwa Paul Cardini. Harimo kandi n'umunyamuziki wamenyekanye cyane witwa Giovanni ndetse na Bob Marley. Rero niba uri groupe B, mwifurije kugira ibihe byiza. Njye nitwa Aimable Nongera, munyemerere duhure ubutaha.